Iminyururu y'isezerano. Fabio. Fabiola. Iminyururu. Ngwino tugende sha, twakererewe. Iminyururu y'isezerano twari dufite. Ni ugufata amasaha 10. Iminyururu y'isezerano, turi kumwe, turi mu nzira imwe. Gusa aho bigeze ubu, ndabona buri wese mu cyerekezo. Uraberewe, wambaye neza. Ariko rero nawe uba wakabije, ni ukurungurura utwenda tw'abana, none ingofero. Uretse turebe. Wow, perfect, uraberewe vraiment. Urasa neza pe. Ni dutoya. Oya, urankosoye, urankosoye pe. Joy, jyanye Fabiola kwa muganga, ntabwo ameze neza, so nawe mutwaye kwa muganga kugira ngo barebe ikibazo yaba afite, bamwiteho. Musigare ku rugo rero amahoro, kandi musigare neza, muri urugo neza. Turaje, mutwaye kwa muganga. Joe, uze kubwira Manzi nyine iriya myenda yasize yari mu cyumba muyifure, bayifure. Niba nta n'umwanya afite nawe wamufasha, sibyo? Kandi ikindi, Rafael ararya ibitoki, sibyo chérie? Yes. Twagenda nama. Turaje, musigare ku rugo neza. Chérie yabyumvishije, ibyo ari byo byose afite amatwi. Manzi! Manzi! Abuja, wabaye iki se kandi? Abuja, Joe, Joe, wabaye iki? Mbwira, mbwira ikibazo ufite. Ufite ikihe kibazo? Ariko Manzi, nakoze iki gituma Fabiola nkora bino bintu ko? Fabiola se kandi akoze iki? Sinumvaga avuga ngo agiye kujya kwa muganga na Rafael. Ubonye ibintu bankoreye hano, we na Rafael, imbere y'amaso yanjye, wakwemera ko Anga. None se akoze iki? Aramusomye? Abigenje ate? Genda wumva ibyo bintu bitakabaye gutesha umutwe. Kuko Rafael yakituye akava mu cyumba nk'atigeze ambona, agahamagara Fabiola akaza bagahoberana hano imbere yanjye, nta n'ikintu na kimwe bameze nk'aho batigeze bambona, nk'aho ndi umuzimu muri iyi saro. Njyewe rero reka nkubwire nk'umuntu mukuru ntakubeshye, ibi bintu abantu baricaye barabipanga, babiganiraho, kandi icyo bareba ni ukubabaza wowe. Icyo nakugiraho inama rero ni uko ibi bintu wakwigira nk'aho nta na kimwe ubona, kuko nabo bizabababaza ubwa kabiri. Bazaba bazi ngo barimo barakubabaza, nibabona utubabaye bazababara kurushaho. Niyo mpamvu ugiye nakubwira ngo rwose ubifate nk'ibintu bisanzwe rwose. Manzi, uzi kugeraho Fabiola avuga ngo ubwire Manzi ngo ajye kumesa imyenda hariya? Igihe nsanzwe nyifura. Banza nsanzwe wumve. Nyifura. Manzi, wacecetse ukanyumva, ngo cyane atayifura nawe uyimese. Oya, ibyo byo yakabije, ashyizemo agasuzuguro. Ngo kandi umenye ko umugabo wanjye Rafael arya igitoki. Cyuu. Ariko genda ukumva ibyo ngibyo bitakabaye binaguhangayikisha, ni ukuri, kuko Fabiola niba yaricaye akatangira kwerekana ibimenyetso by'uko akundana na Rafayeli, ni uko yamubwiye ya mabanga yacu yose abitse, bagahitamo iranzira kugira ngo bagire gute? Baduhangayikishe, bakubabaze, noneho uhangayike, uzava aha ngaha wijyanye. Icyo nakugiraho inama cya nyacyo kandi gishobora kugira umumaro ni uko ibyo bakora byose wabereka ko nta kibazo. Navuga ngo woze amasahani, uvuga uti nta kibazo. Nibavuga ngo uteke igitoki, uvuga uti nta kibazo. Ko batazaza se ngo basange wagitetse? Ko batazaza ngo bagukubite urushyi? Biriya byihorere, natwe reka tuhakina akandi gatwe. Iyi toki n'iyindi mitwe, bajye baza bimaringe hariya, ubereke ko nta kibazo. Nutabereka ko nta kibazo, bazarushaho guhangayika, none bashake kugushakaho izindi mpamvu, uzareba ko batazakugarukira. Dupinge. Dushyire aha ngaha urebe. Muhaye iminsi 3, icyumweru kimwe, uriya Rafayeli azaba aza kugupfukama imbere, azabona utuje. Noneho ubu duhindure strategy, use neza, ntukaze kwicara aha ngaha wambaye gutya. Ugiye kuzajya utsapa udesigninga utwenda twiza, nurangiza wicara aha ngaha nkutereke akawine, nindangiza mpige igitoki, mpige icyo ushaka urye, maze turebe dupange nabo. Ndahangana nabo uretse gato yuzureye, tukagenda natwe tukabagotera ahantu bakavuga ati: "Ariko ubundi aba bantu turimo tugira gutya banabyitayeho?" Umva Manzi, mbabara, ibyo bintu byawe ceceka, ntabwo nkeneye kubyumva. None si ibyo mubwira, si byo? Ahubwo ngewe ikintu nkeneye gukora, iriya nda Fabiola igomba kuvamo. Iriya nda ngomba kuyakuramo ku kabi no ku keza. Mabusha, ngomba ndakubwiza kuyikuramo. Ukuri, mu bintu byonyine byatuma njya kure yawe nkaguhunga ni ikintu kijyanye no kwica umuntu. Ndakubwiza ukuri, ubwo uzamenye ngo utandukanye nanjye, uzamenye ngo ubonye abanzi batatu, ubwo ni Rafayeli, Fabiola na Manzi, kuko sinagushyigikira niba Reka hari ibintu nkubwire. ntakumva mu buzima bwanjye. Uriya mwana ni inzirakarengane. Banzi. Unoze uriya mwana uramwica, we afite ikihe kibazo? Ikibazo cy'ababyeyi ntabwo ari ikibazo cy'umwana. Uriya mwana ntiyahisemo kubaho, ntiyahisemo kuvukira muri bariya bantu, yabonye ariho gusa, kandi ari mu buzima bw'undi muntu. Nujya kwica umwana urica na nyina, usanga ukoze ibyaha bingahe byose. Oya, ahubwo Njyewe icyo nshaka, okay, igendere. N'ubundi ntabwo mu byo nshaka Oya, icyo gutekereza ushaka ntabwo ni urimo. igiki? Ntabwo urimo nyine. Iminyururu y'isezerano. Iminyururu. Naniwe, ndapfuye nawe. Yataje. Ndapfuye, birananiwe. Ibintu twera byo gusiga imodoka mu kinamba ngo tuzamuke n'amaguru. Si wowe se babwiye ngo mbijyemo, kandi uzi ko numva nimereye nabi? Iyo numva nashize pe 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 pe. Yewe, ngo urashaka kunkoresha siporo. Njye navuga ko naheruka na siporo, noneho ndumva wapi, nanegekaye. Shune ka massage ugomba kukankorera. Chéri, buriya minini bampaye byose nzabinywa mbimare ko. Ya mikino yihorere. Sha, ni izina ry'Imana, ni byiza. Ayo wawe. N'ukuntu mbitinya. Nzajya nkwibutsa amasaha bakubwiye, nzajya nshyiramo réveil. Chéri, ndapfuye we, inyota iranyishe, n'umushaka amazi. Kuruhuka. Si chéri, waje fyati? Nibwo tukiza. Eee, Fabio, meze ute? Sha. Ufite inyota? Iyi mfite inyota y'amazi, chéri. Oh, shaka nkuzanire Yo. amazi. Cara wumva chéri wanjye. Mani yo kumbarisha. Wese uricara. Zitaza kukure. Ura ntacyo, yicarire chéri wanjye, icara nta kibazo. Wicare, wicare. Ahubwo se ntidutinda hano, ntabwo dutinda hano. Ngiye Uyu ariko banza anywe ku mazi, wawe nayakenera. Reka anywe amazi, reka Fabio anywe amazi. No, reka, bakubujije kunywa ibintu bikonje, kunywa amazi akonje. Si waretse akanywa amazi? Oya, condition za muganga ngo ugomba kunywa amazi ashyushye y'akazuyazi. Ibyo bintu by'amazi akonje gutyo iyo gushyira mu nda urashyiramo iki? Ahubwo gerageza kunywa byibura ku kaji kanakongerera n'amaraso, ujye n'agasukari, sibyo? Ibi by'amazi byihorere. Ariko iyo umuntu ashaka amazi, Rafael, aba ashaka amazi kandi Arashaka ibihari mu bihe amazi, ariko bikeneye ibyo amazi. bamubwiye kwa muganga arabizi condition za muganga ngo kuri iyi jus kongere amaraso, amazi bazo gutekera, amazi y'akazuyazi aba ariyo unywa. Icyo uri kuvuga ni ibicyakira, soma kuri jus, iby'amazi byihorera. Amazi akonje gutyo ajya kuyanywa, ego ko iburekeye aho ngaho, gerageza ukaza kongera kunywa. Ushatse kuvuga ko nyweye byinshi? Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Numvaga bisa nkaho bigiye kugaruka. Okay. Reka mbe ngiye kuruhuka noneho. Nta kibazo. Njya kuruhuka rwose, wananiwe sha. Chéri, wakoze. Aha. Niko se Joy, undebere ndi guha undi mugore keya ngaho, nabembereje, natanze jus, uri mu ndebera. Ya, tugomba kubahiriza itegeko ryawe waduhaye, kandi wambwiye ko Fabiola tugomba kumufata neza nk'umushyitsi wawe. Ku buryo n'ikintu birengejeho, watuje, waryohewe, urabona nyine birimo ko nkuze n'urusaku rwawe. N'amahane noneho wigiriye akahe kabanga? Okay. Kubera uyu munsi nta n'indi uru nzongera gutera pe, nzajya mubanira uko ubishaka kandi n'umutima mwiza, nkurikize amategeko yawe wampaye. Nyamara icyo nzi ko kibyihishe inyuma tu, kuko ibi bintu Kijyanye si shyashya. n'iki? Nawe ukunda Kibyihishe inyuma ndaza kukimenya, nigendere. Mana, kakadayimoni kagira izihe mbaraga? Urundi rwa Rafayeli yaba ari rwo rwa nyamwaka, umuntu yikorera ibintu nibarangiza Okay. Wanze kunywa amazi, urakenera jus. Ndagufite Fabio, iyi jus urayikenera nayo kandi urayikenera ivanze. Manzi, Manzi, Manzi! Yes. Nzenera akatabanga, tabara ziravuga. Kamuzanira amazi rebe ko wakira kuruka ibi birukambwa. Urabona ukuntu utangiye. Niba uba ufashije umuntu ni ngombwa ngo ugire gahamagara. Ariko rero ndagufashije, hari ikindi kibazo? None se Sinibirutse ndaje njye kubimena. Urimo urashinyika iki se? Ubwo niki gisekeje aho ngaho? Kuba ureba umuntu ari gupfa afite iseseme, ari kuruka kurya cyane, warangiza ugatangira ukazana ibintu Ngaho mera neza mugore. Ngo nisesetse kuki? Wiragenda witsindagira ku mugabo w'abandi, none dore yakukubise umwana mu nda. Manzi, uzi ko nsigaye numva ntanukiwe? Ngaho roka, roka. Se wajya ukuramo uwo mupira n'ibyo bikwiye? Roka yewe, ngaho umva none reka nkange. Mbabarire Manzi, n'izina ry'Imana ndapfuye, urimo uranukira nabi, mbabarire. Nyine nari nguhamagaye. Ubwo mpunga nyine, genda. None se ako kana karashaka iki? Nyine wowe mba numva unukira nabi, ariko Rafayeli yanyuzeho mba numva ari byiza. Ko ye imitwe rega mwize twarayimenye. Yihese. Ubu muzaza mutubwira utugambo dukomeretsa kugira ngo dukunde dukomereke. Nkubwize ukuri, ntabwo muzigera mudukomeretsa ngo bikunde. Kuba nkubwiye ko uri kunuka ntako. Kabiri kangahe se nuko wananiwe no kwinukira ubwawe ugifite za rumbiya, none ubu ngubu usigaye bitera n'udufarifare. Manzi, ndatwita, ariko reka kumbwira amagambo mabi. Niba ntabwo mbere se nigeze nkubwira kunuka nyine umwana wanjye ntabwo. Akana se karashaka iki? Igitiritiri. Akana karashaka igitiritiri. Ko waretse imikino iyo ngiyo. Njye kuzana umugina. Uretse icyuya cyanjye nicyo kadashaka gusa. Fabio, ibi byose ukora ni ingaruka z'ibyaha byawe. Ingaruka z'ibyaha byanjye umwana wanjye ntabwo afite se? None se hari ubwo namubujije se? None se utekereza ko ndi kwicuza cyangwa mbabaye? Ntabwo ntubutekereze ko kuba nazanye Manzi njye ujya unyumva katarahase ngo azagufashe. Niba nk'umugabo wawe kutwite yewe yarakundagije, ubwire bagusezerere bazane undi mukozi. Gera vuba atanga raporo. Ndabimubwire. Araguhamagaye. Arampamagaye. Mbimubwire. Iminyururu y'isezerano, iminyururu y'isezerano twari dufite, iminyururu y'isezerano turi kumwe, turi mu nzira imwe. Gusa aho bigeze ubu, ndabona buri wese mu cye.